navuga ngo ni ishema kuri nje kuza mu nteko ishinga amategeko ndi umuntu mutoya na masomo menshi muri uyu mwaka amaze kwigiramo gukorana n'abantu bakuru rimwe na rimwe ukanasanga rwarubyiruko hagarariye ubona ari byiza ukorana n'abakuze ariko hanze ugahura n'abatoya urwo ruvangi rero rutuma wiga byinshi nabango maze kwiga byinshi muri uyu mwaka umwe maze ujya mu nteko ishinga amategeko hari cyo wifuzaga kubona kumva ufitiye amatsiko niki kidasanzwe wabonye mu nteko ishinga amategeko cyane cyane wifuzaga nko kubonamo navuga ngo nta kidasanzwe cyane ariko icyo nifuzaga kubona nari nanategereje no kuba umuntu ungana nanjye yakorana te n'abantu bakuze cyane ariko ugezemo kubera ko n'abantu dukorana abantu mukorana ubona wishimiye gukorana nabo ukoreho natekerezaga ko ntazabasha gukorana nabo nisanzuye n'abantu mwisanzura nubona mukorana neza ari abakorege mu kazi nibyo nasaga naho bizantungura ariko ntago byantunguye ko abo dukorana n'abantu ubona baba korege mu kazi mukorana neza mwisanzuye bari kuru niko navuga bashoboye gukorana n'urubyiruko cyane ku myaka ya mike cyane 29 ufite title yitwa honorable ibyo numva atari igitangaza kuri navuga ngo ni igitangaza ariko nanone ku Rwanda ntabwo ari igitangaza ku Rwanda si igitangaza kuko ubona ko igihugu cyacu giha amahirwe urubyiruko atari kuvuga mu nteko mu myanya y'imirimo itandukanye mu nzego zitandukanye ubona mu rubyiruko hirya no hino navuga rero ngo ni igitangaza wenda kuri njye gato ariko ku rundi ruhande nk'igihugu cy'u Rwanda ntabwo ari igitangaza kuko ubona urubyiruko rugenda ruhabwa umwanya amahirwe atandukanye mu myanya y'imirimo mu nzego zitandukanye ku buryo ubona ko ni ibintu byiza byo kwishimira ku muntu ukiri mutoya kuba wajya ku rwego nk'uru nguru njye nkiri umwana muto cyane ndabyibuka navuga ngo nzaba umuganga umudokiteri cyangwa undi wese uvura cyangwa nzaba umunyapolitiki nyuma biza kuvamo itangazamakuru numvaga nabwo nshaka kuba umunyamakuru kimwe nakigezeho cyo kuba umunyamakuru numva ni ibintu bidasanzwe wowe wageze ku kintu navuga ngo kirenze uri umudepite umunyapolitiki ukomeye cyane bamwe bifuje kujya ko wenda ntabwo warabigiraho kandi baranakuza afite imyaka myinshi cyane ukiri umwana muto cyane inzozi zawe wumva gushobora kuba umunyapolitiki navuga ngo ntabwo mu nzozi nigeze nagira ntabwo nigeze ntekereza kuzaba umudepite ariko nkiri umwana numvaga n'ubundi mu myumvire yanjye ndi umuntu waharanira kugira icyo nkorera abandi ndi umuntu waharanira kumva ko hari icyo namarira igihugu cyanjye navuga ngo nkiri umwana numvaga nzaba umusirikare numvaga nzaba umusirikare uko ngenda nkura uko ngera mu mashuri rimwe na rimwe ukabona izindi nshingano zikaguhuza ugera ukumva gukora inshingano gukorera abandi bigasa n'ibikwibagiza cya kindi wari warateguye ku buryo kugera nkitangira kaminuza numvaga nzaba umusirikare ariko uko ugenda ukura uhabwa izindi nshingano uhabwa izindi nshingano ugenda ubona ko hari n'ibindi ushoboye nza kwisanga rero n'abaye umunyapolitiki ntabwo navuga ngo ni ibintu nigeze ntegura ariko uko ugenda ukora abantu bakubonamo ubushobozi babona ko hari icyo ushoboye gukora bigeraho n'izindi nshingano bakaziguha navuga rero ntabwo nigeze ngira inzozi zo kuzaba umunyapolitiki ariko inzozi zo kuba nakorera igihugu cyanjye zo kuba nagira icyo marira abandi izo nzozi zo kuba nkiri umwana numvaga nzifite ariko biciye mu gisirikare byaje kurangira gute utabaye umusirikare navuga ngo ngeze muri kaminuza nakubwiye ko n'ubundi izo nzozi zo kuba umusirikare nari nkizifite ariko ntangiye guhabwa inshingano mbona ko hari ibindi nshoboye gukora uko ngenda nkora izo nshingano nkabona ndabikora neza ndetse nabo muhura kenshi ukabona barashima ibyo ukora njya kurangiza kaminuza mu mwaka wa nyuma nza guhabwa izindi nshingano zo guhagarara urubyiruko nabyo ngenda mbikora rimwe na bimwe nkabibonamo n'umusaruro ushimishije n'abandi bashobora gushima nza kubona ko hari ibindi nabyo nshoboye yego gisirikare nagikora ariko hari no gukora n'izindi nshingano mbona nabihuza icyaje mbere rero nicyo nakoze mbona nabwo ari uburyo bwiza bwo kuba nagira icyo marira igihugu cyanjye nabyo numva ari byiza kandi ndabyishimiye cyane ukiri muto rero urumva wari ufite inzozi zo kuba wakorera igihugu cyawe uyu munsi uri kugikorera mbere yuko ujya mu nteko ishinga amategeko honorable Kamanzi Ernest yakoraga mu kiki yari mu ntoki mbere yuko nza mu nteko ishinga amategeko navuga ngo ninjira mu nteko ishinga amategeko umwanya munini
mbere yuko ndangiza kwiga nakoze ibikorwa bisa naho ari gukorera bushake cyane na nigeze nkubwira ngo njye kurangiza kaminuza nibwo nagiye mu nama y'igihugu urubyiruko nari mpagarara urubyiruko ku rwego rw'akarere ka Kamonyi akenshi ibikorwa byinshi nakoraga byahuzaga n'izo nshingano wenda yukirangiza kwiga ugerageza gukora indi mirimo ibiraka ariko atari akazi gahoraho navuga ngo mbere yo kuza mu nteko ishinga amategeko nta kazi gahamye nari mfite ariko ibyo nakoraga byajyanishaga cyane n'imirimo y'ubukorera bushake no kujyanisha muri wa murongo numvaga narihaye wo kuzakorera igihugu ngira ngo ni nako kubona ko n'ibindi nabishobora ni nako kugirirwa icyizere n'urubyiruko bagenzi banjye mpagarariye ariko navuga ngo mbere yuko nza mu nteko ishinga amategeko ibikorwa byinshi byanjye nakoraga byari buryo nk'ubukorera bushake icyo numva namarira igihugu ariko kandi ukabona biravamo n'umusaruro ku bandi ukigira gutya rero ukabona igihe ukizeye n'urubyiruko bati turifuza ko Ernest aduhagarira mu nteko ishinga amategeko ndetse banagundagaza ha majwi uratorwa wabyakiriye gute ukurikije ubwo buzima wari ubayemo ntabwo ufite akazi navuga ngo kadasanzwe nibiraka nk'uko yatubwiye ugira gutyo bona bagutoye kujya mu nteko ishinga amategeko mpaye marangamutima icyo gihe byaremeze bite navuga ngo ku giti cyanjye byaranejeje kumva ko wanagirirwa icyizere cyo guhagararira abandi ku rwego nkuru ubwabyo biranezeza ariko ku rundi ruhande bimpa challenge yo kuvuga ngo yego ndishimye ko mbihawe ndishimye ko ngiye guhagararira abandi ndishimye ko ngiye gusavinga ku gihugu cyanjye ariko ku rundi ruhande ni no kumva izo nshingano ziremereye byatumye mbasha kongera gutekereza kumva izi nshingano nazikora ne kurushaho nkatanga umusaruro usumbyeho natangaga kuko n'urwego ubwo birumvikana n'urwego nari ngiyeho ruri hejuru navuga ngo nkigeramo narishimye ariko ku rundi ruhande bikantera impungenge bituma rero nongera gutekereza icyiza nuko nasanze ko ngezemo atari ugukora wenyine ukorana n'abandi kandi byukora bikagaragara navuga rero ngo ntabwo biteye ubwoba ariko ku rundi ruhande numvise bimpaye inshingano numva ntewe ishema no kubikora ndetse numva kubugirira icyizere na bagenzi bawe ngo bahagararire ubwabyo ni ikintu gikomeye icyo cyizere rero nagiriwe numvise ntagomba kugitatira ari nayo mpamvu akenshi ngerageza gushyiramo imbaraga mu mikorere yanjye kugira ngo mbashe gutanga umusaruro nk'uwo banyiteze icyo gihe ku nshuro ya mbere wizera ko ugiye kujya mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda ahantu hari abasaza hari abakecuru hari abantu navuga ngo bakoze ibintu bidasanzwe mu gihugu iryo joro warasinziriye navuga ngo narasinziriye ariko nsinzira n'ubundi ntekereza ngira ngo urabizi umuntu wageze ku rwego nkuru mu buryo utari witeze cyangwa utari witeguye akenshi ufata umwanya wo gutekereza inshingano ugiye gukora navuga rero nagize umwanya wo kubitekereza no kumva uko ngiye gukorana n'abandi ngize n'amahirwe gukorana nabo birakunda ni ikintu cyiza rero kuko iyo urimo hano mu nteko ishinga amategeko haba hari abantu batandukanye bavuye mu mirimo itandukanye bafite ubunararibonye butandukanye ni umugisha wo kukubigiraho bigiraho byinshi navuga ngo uyu mwaka wose maze kwiga byinshi nigira kuri abo banduta kuri abo bafite ubunararibonye butandukanye ku buryo uyu munsi maze kwaguka mu mikorere no mu migirire mu byo nkora mu buzima bwa buri munsi ntabwo arafite inzozi zo kuba umunyapolitiki ariko uyu munsi uri umunyapolitiki uhamye uri mu nteko ishinga amategeko ubu gahunda irakomeje na nyuma y'inteko ishinga amategeko urumva urugendo rwari politiki navuga ngo kuva urwo rugendo nararutangiye n'ubundi nzakomeza gukora wakora uri mu nteko ishinga amategeko wakora uri mu bikorera wakora uri mu yindi myanya itandukanye icyizere cyose ugiriwe n'igihugu uragikoresha navuga rero ngo uyu murongo natangiye wo kugira icyo marira igihugu wo kugira icyo marira abandi ni umurongo ntashobora gutatira naba ndi mu myanya y'ubuyobozi naba ndi mu yindi myanya naba ndimo nikorera nibaza ko wakorera hose uba uri gukorera igihugu cyawe numva ari umurongo rero nihaye kandi ntazatatira